Bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Nyamabuye akagari ka Remera mu karere ka Muhanga bavuga ko bahangayikishijwe n'ubujura bumaze gufata intera, aho amazu yabo acukurwa mu gihe cy'ijoro n'aba bajura baba baje kwiba ibyo abaturage batunze by'umwihariko amatungo magufi ugasanga akenshi ariyo abagenza hamwe n'imyaka. Baratwishe burundu baracukurira bagakuramo bwacya mu gitondo ugasanga nta kintu gihari. Ufiya yego n'inka baraziba n'inka byose bariba, ntago navuga ngo ni ikisiki bariba inzu byose ntacyo basiga. Nk'ubu nshobora kuba ndahanga nagenda nkasanga iwanjye barahakinguye ku manywa, nge banyibiye ubwanjye gatatu ku manywa. Baraza niba ari imyenda bagatwara, niba ari amasafuriya bagatwara, kereka icyo badasanzemo ishoka bagatwara isuka bakajyana. Batabaza ijoro muri make abajura badutera, ariko bamara kudutera tugataka kandi nyamara tukatwara abantu badutabara tukababura. Kora ntago twabamenya kuko urumva yuko umuntu niba yitumye kuza gucukura mu nzi wawe no kukwica yakwica. Umuntu yaza ninjoro ukamenya ngo nuwa Yesu wahehe, ni ikibazo ntago twamenya ngo nuwa Yesu. No kuvuga ngo baduteye hafi saa 9, ariko noneho baza baturutse kuri uyu mugabo Vidasti, bazi wanjye baratobora, bamaze gutobora bajyamo imbere. No kuvuga ngo icyo bashakaga nyine ubwo bari bakize, ariko bitewe nuko n'amatungo nyine arimo, ubwo nyine twahise twibaza ko ari amatungo bari bakurikiye. Ni ukuvuga ngo baraje bagezemo imbere barabanza barisanzura, bajya ahantu hose hashobotse, bajya mu bikoni baburaho ikintu, basanga nta kintu kirimo. Bajya aho amatungo yandi magufi ari nk'ingurube, ubwo babayihereje utwatsi ngo ye gukoma. Ariko noneho ari ukuvuga ngo nitwe twenyine bateye, ubwo n'ahantu hose uyu mudugudu wose urataka. Hari n'undi mubyeyi batoboreye hano hirya bakuramo inkoko, bakuramo inkwavu, hari n'ahandi ruguriya ntago ari twe twenyine. Ni ukuvuga ngo ni imidugudu yose. Ariko abijoro bo barakabije, abijoro baratondora, waba wasinziriye gato ugashiduka bakugezeho. Icyo cyo dufite mu bihe bya none, tobora rwose bagatondora bagasatura, biba ihene, biba ingurube, biba inka, muri make itungo ryose bapfa gusa baje nijoro. Abaturage kandi bemeza ko ubujura bwihariye kuko usanga n'abanyerondo ntacyo babukoraho, ndetse n'abajura bafashwe bagafungwa iminsi mike bagahita bagaruka, ku buryo usanga ahubwo bakwikoma kuko baba warabafungishije. Ko byaba ngombwa bakongera abanyerondo, kuko nk'ubwo twebwe tubonye batubwira ko abanyerondo barara ari 2 cyangwa 3, tukazukora abanyerondo 3 bazafata abajura bikatuyobera. Dutanga amafaranga 1000 cya buri kwezi, ariko nyamara rero niyo dutatse ntago tubabona. Ubuyobozi rero iyo butubigejeje ku buyobozi butubwira kwirarira se warara ureba unika kwibi bibaho koko. Ese nta rondo ry'umugare wo muri bino bice hano? Irondo rirahaba, ariko ujya kumva ngo dore itungo ryagiye, kumva irindi ngo ryagiye. Niba ari ubukebaye bwabo sumbaze rwose ibyo ngibyo byo. Abanyarondo bazagenda mu muhanda gutya bakagenda bakajya ku kagari, nk'ubu akagari kari kure yacu, umudugudu n'uyu nguyu wose ufatanye n'uwaha akagari kaririye. Ubwo se noneho niba biyemeje kuba baraye ku kagari bakarabazenguruka wenda bigenda mu muhanda, bazamenye ibyabaye mu ngo aho hantu. N'amafaranga turayatanga, ariko ibyo nta kintu birimo gutanga rwose. Mira iyo bagiye bahita bongera bagahita bataha, kandi ugasanga barimo no kwigamba bati ese n'ubundi naho twari turi harahagije ntacyo hari hadutwaye, bakongera bagakora amabi. Leta kuko bajura, kuko rimwe na rimwe tubafashe barongera bakabarikura bakazajya babahamana. Bavuga ko bikomeje kubagiraho ingaruka zitandukanye, kuko usanga bamwe batakiryama kubera ubwo bujura, abandi bikadindiza iterambere ryabo. Bitaridindiza akamatora barajyanye, ugiye kuryama kuki? Kuri cya kindi kera twasasigwaga na ba mama umusambi. None se ubwo urumva hari ukudindira kurenza uko? Ngaruka ringiraho niyeze niyo kwicara ku uyu muhanda hariya nekeye turatuntu kugira ngo mbone yuko nabona agace k'agatenge. Nanone ubwo zurumva iyo atari ingaruka yo bamaze gutwara ibyo mfite.
ubwo nyine niba baje bakagutwara ikintu wari ufite urumva ntugusigariye aho kugira ngo uzongere kubona ikindi wakigeraho gihe ki ntacyo uba ucyongeye kubona. Umuyobozi wungirije muri aka karere ushinzwe ubukungu yemeza ko ibyo bibazo batari babizi ko ahubwo bagiye kubikurikirana. Ubujura budakabije ariko nta makuru nabanza gushaka, ntabwo nakubwira amakuru adafite impamvu. Akagari ni hamwe mu hakomeje kugaragara ingo nyinshi zagiye zicukurwa n'abajura baje kubiba, aho abaturage bava ku ibikorwa by'ubujura bikomeje kubakurura ubukene n'icuraburindi. Mu gihe kandi ubuyobozi bw'aka karere bwizeza abaturage ko bugiye gukurikirana icyo kibazo niba koko gihari bakaba bagishakira umuti urambye. Nsengiyumva Gisa Steven, ATV mu karere ka Muhanga. Amahirwe, impamvu yitwa amahirwe nuko adahoraho, ayo yo ntagucike kuko igihe ni iki ngo utunge diplome ihamya ubumenyi n'ubushobozi bikuzanira akazi keza kandi karambye. Inzira ni imwe gusa, gana Speak Academy Coaching Center. Speak Academy Coaching Center iramenyesha abantu bose bashaka kwiga bakitegura gukora ikizami cya leta gisoza amashuri yisumbuye Advanced Level Exam nk'abakandida bigenga private candidates ko imyiteguro yatangiye kandi amasomo amaze gutangira. Ayo masomo azamara umwaka umwe gusa ugahabwa diplome ya A2. Turacyakira abanyeshuri bashya mu mashami akurikira: Food and Beverage Operations FBO, Tourism, Accounting, Customs and Tax Operations, imisoro na gasutamo, Business Services, Plumbing, Electronic Services, Networking, Computer Applications, Software Development, Electricity, Construction na Masonary. Turakwakira kandi mu mashami atandukanye nka MEG, HEG, MCE, PCB, BCG, HEL, IKK, EFK, PCM ndetse n'ayandi. Kwiyandikisha bikorwa buri munsi mu masaha y'akazi ni ku biro bya Speak Academy Coaching Center mu mujyi wa Kigali, ni hafi ya Sainte Famille. Ku bindi bisobanuro ukaduhamagara kuri 0780 19 74 88 na 0786 39 87 36 na 0782 75 67 92, utibagiwe na 0788 53 06 171. Speak Academy Coaching Center, tegura ejo hawe.